Dumba uyu mukobwa bita Baby Nessa ngenda shaka kubikora hakazi Kasukure karema arambwira ati Baby Nessa ni ibintu bagomba gukora arabizi. Ruvuya yes namwumvise ibyo yavuze ngo hari ahazabaza ikibazo uri kumva ariko ndagira ngo kuwa gatanu ningira Nyarugenge sibyo next week sibyo Rikari nshaka kumwisurira uso kwa uso. Thank you GGP. Uri kumva GGP abantu 220 uri kumva Ruvuya Mr. Desire kwa Dumba Maniga Smoka ya Smoka raje ibintu bigiye guhindura Smoka mama Maniga ni Maniga komeza story Ruvuya yewe mutarama Maniga ni sinkomeza Ruvu yo uwo muhungu ngo ni Rikari w'i Bugesera zambyo iyo ngiyo nshaka kuzamusura tukabonana uso kwa uso n'abahungu babyita ana kwa ana nkamubwira ninsubiriramo ibyo wirirwa umvugaho amakuru ya Stella Taifa yo Ruvuyanga ashimira uwo muntu kwambitse ingofero. asante sana kabisa yitwa nde Krita Christy Flo nanjye agiye kuyinyambika Christy namubonye ngewe reka ngwize ukuri uri grand frère ngewe navuye mu kiganiro mu gitondo azamutse level umutara maranyandikira arambwira ati niko nikarame ngo mwaturayeho mudutarama ari shefu asante sana Christy wembaza uwari we ndamubwira ndetse ngewe nane ngo wowe ngo na Taifa na Kasuku ndamubwira uramenye no kuri Jay Squeezer utandukanye icyo bita ururo n'icyatsi. Amakuru mfite ngo wabyihakanye cyane namubwiye ni ngewe sinigeze nkuvuga ariko aho wavuzwe nari mpari kumbe ni ibyanyabyo bisobanuye kumbe byabaye ndamubwira wakuvuze ni Taifa nariko na Kasuku yagendaga yenyegeza gake uhari garitse story babanza gukubita Manigani ukomeze ndamubwira akwambwa neka magaraka ukubita Manigani iyi nkuru nagwambeshera ko narima mutarangeza ku gihumbi nta kintu nongera kuvuga jewe Baby Nessa uri kubaza niba ari byo bimubaza umwaka wa Manigani hano dukomeze story mutarangeza ku gihumbi ubuse ako mwagiye mura yewe kuri TikTok ejo bundi kuki mushaka kunsuzuguza abana b'ejo bundi ka Baby Nessa ni kazima cyane ni keza karacyari gato uvuye ku karego uvuye gustokinga nsanzwe muzi ari inshuti yanjye Baby Nessa ni inshuti yanjye cyane abantu 200 mwereke Ruvuyanga urukundo ko yageze abantu 200 nabangaye mudukurikiye namwe muri abacanga naje kumva story gusa ubwo mutegereje mushireho murazana n'ayagoregore na Dumba yaje kandi uzapfa mani uzajya gora niyo mutarangeza ku gihumbi sinongera kuvuga bamwita retired corporal Ruvuyanga umukandeho Dumba yaje se ndabona Dumba ari hasi aho mu muzamure yo imibunya y'u Rwanda dusanzwe oya hano bayo nyine Ruvuyanga Taifa
Ruvuyanga ahantu undi rikara arahasesekaye. Bwira rikara ze live. Bwira rikara. Ruvuyanga uracyari hano cyane. Rikare rega ngenda mwemera. ngo leta yabateje kore uwe mugabo se ubona ko ari umwana w'umujyambere rwose ariko ikibazo ni gafaranga. Ikibazo ni gafaranga. Umva nani Ruvuya reka mbivuge na rikara nyumva. Ngewe buriya Samu Karenzi ni umuntu wanjye byahatari. Naragiye ndamufata ndavuga ntago Karenzi ntukanteze ibyo byana by'ibigoryi. Uri bumva? Karenzi arambwira ati ngewe rwose ibyo byana narabibwiye ntibijya binyumva. Uri bumva? Uzabikora icyo ushaka. Ndavuga nubwo abingabije rero reka mbihwiture. Icyo nacyo rero kiri muri bimwe njya mwitura. Kandi icyo ngicyo ngo ni bikari. Icyo ngo ni bikari kimfashe neza nagisubiza ku ishuri kigatangira nko muri 9. Nagisubiza ku ishuri. Jessica igeze kuri rikari urabaga cyane. Oye none se nagase Kasuku. Kasuku. Yo. Ubundi tuvugisha ukuri. Umuntu bita rikari uramuzi byanyabyo. Ntago muzi. None se ku bibazo byanyu bimaze igihe je mupfiki. Rikari muretse gato. None se ko ngewe ngiye kubona mbona. Urumva? Nagiye kubona mbona aravuze ngo ngewe ngo Taifa ngo yampuje ngo n'umukire. Urumva? Bwa mbere uwo mukire ngo bamwitaga ngo umukire ngo bamwitaga ngo Dread Boy. Bamwitaga ngo Titayi. Nza kwegera Taifa ndabona se uwo muntu bita Toto Boy ni uwuhe? N'uwo Ruvuyanga ya mbere umuhamya. Naragenda ndabona se umuntu wabavuga ninde? Uzi ngo Ruvuyanga aho ngaho. Toto Boy ni Etomani. Ndamubaza ngo uwo muntu ni noneho icyo cyana nkabona cyanyatse kuri Facebook. Abantu bakabinyohereza bakambwira ngo Jessica warashaje. Ngo bari kwandika mu cyapa. Iyi cyandika mu cyapa navuga ni ru Rwanda. Navuga ni ru Rwanda. Kamwe bajya bavuga ngo Jessica ari uwa kera. Niko bambwira nyine. Ndavuga ni ru Rwanda rero reka nduhane batazagira ngo nduwa kera. None se jewe buriya nta nubwo murahura n'umunsi warimwe. Ntago nyizi. Ni igipeti twashobora kuba twanahura. N'ubu ngubu ahantu kiri na ba Ruvuyanga nikiramuka kishyuye inzoga kigiye kunywa bro. Ngewe mitema cyangwa se mitetse. Bambe fatire yacu Rikari n'umugire wa Murezi ntago umuzi. Nta kintu cyayishyura. Ruvuyanga kugira ngo byemere neza. Facture ya Rikari itarengeje 23 ndayishyura. Na 500. ndakongera n'ibindi 23. Rikara afite amafaranga man. Barambwiye ngo gikunda isupu cyane iyo kinywereye mu iyaga. None se byibuze mwari mwachatinga nawe n'umunsi warimwe cyangwa muvugana kuri phone? Ntago ni kimwe mu bipeti ntanavugana nacyo. Ni igipeti nyine ntanavugana nacyo bro. Ariko mwana we. Wisoko kwinywera hehe? Ngisoko kunde kwinywera. Mwijage. Ibisupu bakunda kubinywera muke. Kinywera mu ijaga za plastique bro. Abana nabo tudutima mwashizemo manega. Rikari niwe munyamakuru wamanuye imodoka ebyiri zivuye ku ruganda. Ikindi kigitinganye bakorana ngo ni ngo cyakindi kigitinganye kindi ngo Noruga Lorenzo agotekereza umuntu w'umugabo witwa. Uzi ko Orugari Gahongayire urumva? Gahongayire niwe witwa Oruga ariko tekereza umuntu w'umugabo ngo witwa ngo Oruga Lorenzo. Oya uwo n'umwambere bro. Oruga nagara Oruga. Oruga ngo Oruga Lorenzo. Igore. Uwo n'umwambere uwo Semuhungu niwe ufite amabanga ye. Nabajije Semuhungu nabaje Semuhungu nabaje Semuhungu barumwiza ukuri. Mwaje guhura sura mucacambuwa.
ngo yo ngo anyerera kubi ngo ni nka Mufasa. Mufasa yose abishyize hanze. Ngo ni nka Mufasa. anyerera Mufasa. umuriro watse abantu b'amakoyini nimuze nimuzamuke. Ahantu kibera kibi kirongera kigiye kuryoha. Nyamukobwa wowe cyagoregore kirongera kikagaruka kikanyandikira ngere nka buriya ngo umuntu kwanga ni Lorenzo nako ni ngo ni icyo kindi bakitari kiri kuvumba abana bari banga ngo umuntu kwanga ni oya umuntu bita Taifa n'umuntu bita Jay kuri radio aci nyuma akagaruka akavuga ati umuntu kwanga ni Rikari. Gica inyuma kigamba wenda kari ko nako karamvugisha kaba kandebera kure nyine kazi ko ndi umuriro kotera kure ariko gore we rwose aranyandikira kamba ati umuntu kwanga ni Rikari. wabonye manigani ubundi tugiye gutangira. Thanks kabisa yego sha kwa Ruvuyanga. Yego sha manigani mwe Ruvuyanga ajye mbere. Ruvuyanga mekinga shuwa neza ahantu icyo giswera kiri kuvumba inzoga bankizeho parleri nyibage live. kirakumva bora kirahari boro kiraho parleri uriho ariko kwivugiraho parleri. Mr. Desire Mifi. Jay yo yewe reka nkohereza umujambo umwe urumva uzi Rikari ariko no gusuhuzeho wumve ako nizere ko Rikari mutaratangira kujyamo mukora ejo narumvisa n'abahungu ngo nawe ngo yaratangiye. we banza wumve uyu muntu gatoya iryo ni harabika mume Jay yewe ndakwemera cyane nanjye ndakwemera Mutarama. ntabwo ndi buvuga amazina yanjye kubw'umutekano wanjye w'akazi nkora yego ariko ndi inshuti cyane na Ruvuyanga y'akadasohoka. yego ni mu biturika twabyumvise umunsi ku munsi yego idacika ku idacika tuba turi kumwe. asante sana kabisa imirimo yawe turayemera. asante sana Lorenzo se ubundi umva nkubwire va mu byagoregore. yego umva nkubwire turi muri gahunda y'abagabo va mu byagoregore. tegura mu Rwanda iyo bigeze kuri ibi bintu byanyu Dumba mwemera ari uwa kabiri nyuma ya Kasuku. Dumba nihutishije mesaje. Uwa gatatu nemera Taifa. Abatatambua twamuzanye mu makoini umuhungu wa Rwangarambe se. Twamuzanye mu cyitwa makoini ubu no wanga kubaga live na edit. Kubaga hembwa umushyiriraho akarabyo agahita baga. ahubwo abajyama bari abahungu bacu bari yewe nimunzamure mungeze mu 10 mbereke icyo nikorera bro. No kubaga cyari kari mbazanira umuntu wanutsaga inkweto muri kaminuza yose abantu bakiruka. Taifu ugende gake bareze kimoteri gafaranga bro. Taifu ugende gake ni mubi. Taifa iyo ngibi ugende abahungu noneho bakubaga bahembwa. Ruvuyanga ni wa mushuti wa Ruvuyanga. Mr. Desire ruswa yanjye ibintu wanjye Nyarugenge hani Nyarugenge uvuze Kasuku Jesikizi wa mipango umwami w'abagore icyogere mu nkubasha yubwira icyo cyana kiri kuvumba isosi icyo cyana cyo kibwira iki cyana ntabwo nkizi rero
Yego. Niba kinywera ibisosi. ariko kirisiti cyo kiri no ku ikarita ariko nka gore ntimukamuvuga kuko nimuvuga murimo muramuzamurira byose Oya tuba tugira ngo tumushakire abamukora. twebwe i Nyarugenge Umuhuze n'uwo bita umwana witwa Mufasa. mva nkubwire Taifa yo papaya. twebwe i Nyarugenge tuzi ukuri Aha. nimuzatubona kuri mikoro nimuzatwumva ariko nk'abafana banyu tuzi ukuri umuhungu wa Ngarambe Taifa Yo papaya. ndakureba Kabisa. Nyarugenge turabemera turi abafana bawe mwakoze mu bafana kuva kuri 10 twakuze tubafana Uko bimeze. abahivanzemo umwana w'igikondo Ibyo byana mujye mubiravuga. Ibyo byana mujye mubiravuga. umwami w'abagore Ariko witwa gore ngo bimeze. Namba naye ni mugongo ni polo. ni kumwe n'abapampe bangerega ngo jisikwiza ngo abavuga gute? Rubuya. Yo. Ariko gore ngo baramutimbura we. Ntawe nzi jewe. ntabwo tumuzi nawe Afite igitamaze. Umuntu uri kumwe na Ruvuyanga. Mumuha amazi. Ruvuyanga. Kumwe na Iberi. Biramuca mu mazuru se. Umuntu uri kumwe na Ruvuyanga mumuhe ku mazi. Ruvuyanga nigeze Ruvuyanga. Tabaye ibyo ziraza gusohoka. Ruvuyanga rero baha ku mazi se Bamuhe ku mazi. Yo bro. Zuhuriza uwo muhungu bita Rikari ariko umuhungu tujya wumva inama umuhungu wa Ngaramba kuvuga. Ruvuyanga wumvishije Dumba ngibyo wakoze wabikoze utariye Dumba ngo ntabwo yaranzi ariko arimo aragenda amenya gake There video. Ruvuyanga erega ntabwo ari ukuvuga ko mba nakuzi. Yeah. No. Ariko jewe nshobora guhitamo kutakumenya kandi nkuzi. Yeah. ariko ngewe impamvu wamaga ejo ndazumva impamvu wamaga ejo Dumba ndazumva None se shaje skwiza ko abayiterese hano ewana ikintu cyose agifata akakinjira bakakirungurukamo n'indani. Mwarangiza tukabasanga kuri televiziyo kuri radio murimo muravuga kandi mwari hano nagiye murimo mwabigize byose. Musharing live umuntu bita Zero ntago araza naza. Nose Dumba wowe Rikari uramuzi Oyo bundi umwanzi wajya bari umwanzi wanje. Nuko. Zero nagera hano arahita twese turohama abana b'intare. Iyo ni mu nyangire. Twe Noze ko nta propaganda twakoze niko twe bigenda. Ruvuyanga araburu. Gasuku Tubiri tugatangira story. Gasuku Yo. Rikari arakumva mugenera ubutumwa Rikari ubutumwa namugenera. Nta bundi. Igihe cyo gukorera abandi wakikoriwe ntuzigera utera imbere. Ngwino tukuzana gukorera amakoyini ugabanye utugambo akikora. Rikara afite company ikomeye. Aza mukande y'icyana cy'intare. Mukande y'ikibwana. Jayiwe naza akorera amakoni nzareke kujya gukorera ariko ukorera nde ni mugenera uwitwa gore ubutumwa. Turamurangira Mufasa
Goregore ninde? Nanjye simuzi. uwo bita Reronzo, ngo bita Oruga. Ariko mufite isebanya. Shabani. Ariko nanjye nari naribajije izina Oruga ry'abadamu aho ryavuye. Muhire ndi muri Wanyara. Muhire ndi muri Wanyara. Burya hari ibintu biba bifatanye. yes. Ariko ozu uyu Goregore iyo yiteretse kuri mikoro ibintu abavuga ngo ngenda mvugisha kuri mbabwira ngo mbabwira Afite kampani ikomeye, kampani ikora ibiki se? inde Ndi muri Wanyara byane bireke. oya ntabwo icuruza amamodoka ahubwo ikora ibintu bigendanye na transport. Afite n'ikora imihanda. Ni iye kabisa. Mwebwirwa n'iki? Ngewe mvugisha kuri bro. Acuruza n'amabuye arayacukura. Ngewe icyo umuntu burya ikintu ari icye umuntu aremera. Ibyo bintu Jesquizo ntabwo abyemera ataye. Jesquizo abari guharabika. Ibyo ntabwo abyemera. Umva nkeneye akantu bita kantuza. Nkeneye aka Galaxy hano. Gahite kantumbagiza. Muhire. Yo. Aho se wazanye abantu bakamenamo byibuza akana k'intare wenda nkaryama. Ariko muribuka mbere 200 turakuraho live. Abantu nibaze baduha amakoyini kabisa. Muribuka mbere barimo kuvuga ko bakobwa koko tex zibagora kuzibona ko bazajya bazitanga ku buntu cyangwa bagabanya ibiciro. Yaje kugenda gute? Nuko byagenze. Ntabwo uzi ukuntu byagenze se. Barazibahaye ku buntu. Aya, ahubwo abasore batangiye kuzikoresha zikuguma ku giciro cyazo. None ahubwo naba Oruga nuko ubwo urumva satabaze. Icyo nzi cyo nuko igiciro cyagumye hahandi kubera abasore kuzikoresha. Ndafite amayeko. Dukeneye kugeza Ruvuyanga ku 2000 tugakomeza story. Nibitari ibyo yewe nibwo nongera kuvuga babwire bankubitireho akana k'intare. Bitari ibyo muraguma aho ngaho kandi kuri retired couple Ruvuyanga. Nemugoroba ugeze byibura nko kugihomba batuje. Nemugoroba ukuntu waje wanze kuvuga uwitwa Dumba yagucishije ahantu bita mu bishaka. Sharifu Smoke iradukunda mu Dumba ukuntu yankanze man. Dumba yayisanaga ibishanga direct. Sinzi umuntu ufite amayeko me. Ni Ruvuyanga. Ruvuyanga cyangwa ni Jay? Jesse mfite amayeko. Nimurebe hagati ya ni Jay wasanga Jay kandi yamyotinze. Jay wasanga abantu bano ngo barashaka stories zanjye sindamenye izo bashaka murashaka izihe kugiye stories zanjye ziba zifite ibibazo bikomeye. Abantu bashaka ngo stories zanjye murashaka izihe koko? Muzanire ikari tubage. Bagaruka mubaga. Agira umuntu usharinga Paxman. Mukanya turabaga. Wimuguke se. Paxman wimuguke. Ibyuma birari birateguye. Muhamagara kuri WhatsApp aze hano. Eka mubwire yize. Mr. Desire. Yo Duhe ingoma zidashishuye nyarwanda nziza. Jeep ziruzuye hari album yitwa Wave 250 plus 250. Genda uyumve yose irimo indirimbo nziza na gishishwa kirimo. Breeze itanga akantu hano ngeneye ikintu bita manegani iva kwa Breeze. None se zose ni za gakondo. Muri Vanessa Clark
ba Nesa bandushije Yego, iyo igikundiro level Clark it, ba Faxman bandushije igikundiro Clark it, Emeline atumye Faxman ndusha akanota kamwe Clark it. Badrama musamira hejuru nawe ahita agira gute arakomantinga nyine amugaragariza ko they are together. ya ngibyo byo no shit. Urakoze cyane. Uwo bizarya ku mutima nawe azabiganire nkuko mbiganiri. Ibyo byo no shit kabisa. Ubwo urumva rero utangiye kugenda ugaragaza ngo blood ngo ni biki, ubu ufite ibindi bintu ugendereye. Aho turimo turajyana igishyimbo mu bishyimbo bizima, igishyimbo kiboze kivanwa mu bishyimbo bizima. Ndabeshye guys cyane. Ibyo rwose ni ibintu bizwi kandi biriho. Urakoze cyane. Ese Fabio, Oui. ko abantu bavuga ngo Safi ngaracumita bya nyabyo nibyo kokora? Jese ubwo nabigirwa n'iki? Ubwo nabigirwa. Oya. Kada. Bese ntabwo Safi mujya muvugana ko icyo utamubajije. Twaramuzanye hano araducika. Ariko yagiye atabasezeye. Oye. Bwira bano bahungu bagusobanura ko mwamubwiye ukuntu ninde muntu uri bubari iyo nkurura. Ngo byagenze gute? Mwamubwire mwana. Ako mwasinzire sibwo rizaho yashyizeho video. Ariko nge nibwo nabona Fabiola ntabwo nzi ko bigeze bakundana. Ntabwo warunzi. Ntabwo nari nkuzi n'ubwa mbere pe. Biraho video rero nyine tumenyane. Ngo bagaturitsaga nk'injugu. Shawo se nge ndi mu mwijima ahangaha ndi mwambona. Kubera burije. Ari Kigali bwamaze kwira. Nibajya video tubarebe Nzeyima. Twaje video nta filter twashyizeho, so namwe ni muse video nta mafilter. Murabaraje Riza nabonye afite n'umufuto munini byatari. Yego. Riza arashimishije nta kuntu waba uturutse igikondo ngo uzidashimishije. Riza ari kwibeshya ngo Urabuze guki? Abantu b'igikondo babashimishije. Ako ko mutari kuri Grace. Riza ari kwibeshya ko ari igikondo kandi ari igikondo. Ntabwo ari igikondo. Wabonye Grace ariko usanzwe umuzi. Grace ntabwo ari ubwa mbere namubonye ariko Riza najya kuri video tumurebe. Kandi yoshero wanje. My fabulous Lili Chérie Yambi. On Lili Pope. Oya n'ubundi Lili nawe ushimishije. Umukene. Umukene gutandukanye gutuka abantu ngo ubukene uziko ubukene ari bwitse. Kada. Jay. Yo. Ariko rero nyine nubwo bavuga ngo Fabiola ngo barakize, Fabiola yambeshe yambye ngo agiye kunkanda undi ategereza na none yagukanzeho ko yifite Fabiola. Fabiola umuhugize ukuri. Fabiola no umusingo mama urumva? Umusingo mama se wagize umusingo ariko ibindi ari papa ki mama. Wari papa ki mama nyine. N'abagabo bamusambanya nyine nabo ntabwo baba bifite bya data. Ntabwo ibigabo mugira mana yanjye mufite ukuntu umuntu utumugihe ntabwo mushimira. Izo ni nk'agatuko za mu ntozi. Cyagiye kiza kiraza kandi ubu ubona kiri kunuka kijya bucya kikamagara ngo Fabio ngo amakuru yawe wabaye ntushaka byose bitatutse umuntu. Nageze mu Bufaransa urumva ariko abari hotera hamwe bwinshi kandi Fabiola ni umuntu wigirira umutima. Urabona za nkoko ko inshuti by'umweru bitatu ubu ngubu kandi ndebe yo kandi mukire mu kinini ndebe koko ntabwo turi kureba mani mafuze kamera.